amahoro y'Imana yongere abane namwe. Ni LWD News Update. Reka tubabwire ko kuri uyu wa gatanu tariki 31 z'ukwa mbere 2026 mu karere ka Rwamagana ku kigo cy'urubyiruko haberaga umuhango wo gutanga impamyabumenyi ku banyeshuri basoje amasomo yabo y'imyuga mu kigo cya LWD TVET Center ku mashami yacyo ya Kicukiro ndetse na Rwamagana. Umubare w'abanyeshuri basoje amasomo yabo bagera ku 110 bakaba barize mu byiciro bitandukanye harimo ubudozi, gusuka no gutunganya ubwiza ndetse n'ubukanishi bw'amagare ya siporo. N'umuhango witabiriwe n'abantu batandukanye harimo uhagarariye akarere ndetse n'abafatanyabikorwa batandukanye mu muryango LWD. Abanyeshuri bigishijwe ku bufatanye bwa LWD, YWCA ndetse na IHF binyuze mu mushinga wa Healthcare Cycling Project wigishije abana basaga 20 mu bukanishi bw'amagare ya siporo higanjemo abakobwa. Umuyobozi uhagarariye akarere yagaragaje ko hari amahirwe akomeye kugira umufatanyabikorwa LWD aho yaje komereza mu mujyo w'akarere n'igihugu muri rusange ugamije gufasha urubyiruko kwiga imyuga y'igihe gito kandi ibyara amafaranga mu buryo bwihuse. Yavuze ko kuba hari abakobwa bizubukanishi bw'amagare ya siporo bigaragaza impinduka ikomeye mu mitekerereze ya sosiyete muri rusange. Umuyobozi w'umuryango LWD kandi Jean Claude Mwiseneza yaboneyeho kwibutsa aba bana bashyizwe ku isoko ry'umurimo basaga abandi barenga 7,000 birenga LWD yamaje gushyira hanze, ababwira yuko kugira ngo babashe kuba bagera ku ntego zabo bibasaba gushirika ubute kandi bagahanga udushya mu byo bakora ndetse kandi bakarushaho kurwanya inzitizi zose zabangamira umurimo wabo. Muri uyu muhango kandi abanyeshuri baboneyeho no kugaragaza ibyo bize ibizwi nka exhibition ndetse bamwe muri bo bagaragaza n'impano zabo harimo abakobwa bakora ubukorikori bitwa Queen's Fashion. Aba bose bakaba barabize muri LWD TVET Center. Ibindi bitandukanye kuri aya makuru yerekeye na graduation murakomeza kubikurikira ku mbuga nkoranyambaga za LWD. Reka rero tubonere no kuyifuriza kugira ibihe byiza. Mwari kumwe nanjye Irene Mutijima, amahoro y'Imana akomeze kugenda abana namwe. Shalom.